Zaburi ijana na mirongo itatu na gatandatu. Nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Nimushime Imana nyamana, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime Umwami w'abami, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Nimushime ikora ibitangaza yonyine, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime yaremye ijuru ubwenge, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime yasanzwe isi hejuru y'amazi, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime yaremye ibiva bikomeye, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Yaremye izuba gutwara ku manywa, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Yaremye ukwezi n'inyenyeri gutwara nijoro, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime yakubitiye Abanyegiputa abana b'imfura babo ikabica, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Igakura Abayisiraheli hagati yabo, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Ibakujeyo intoki n'imbaraga n'ukuboko kurambutse, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime yatandukanije inyanja itukura, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Igacisha Abisirayeli hagati yayo, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Kuko igakunkumurira Farawo n'ingabo ze mu nyanja itukura, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime iyashorereye ubwoko bwayo mu butayu, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime iyakubise abami bakomeye, kuko imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Ikica abami b'amafura, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Yica Sihoni umwami w'Abamori, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Yica Oji na Ogi umwami wa Bashani, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Itanga ibihugu byabo ngo bibe umwandu, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Umwandu w'Abayisraheli abagaragu bayo, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Yaratwibutse ubwo twari ducishijwe bugufi, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Idukiza abanzi bacu, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Igaburira ibifite imibiri byose, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Nimushime Imana yo mu ijuru, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Amen. Nami turagushimira, kuko imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Muri uyu munsi turagushimira, kuko imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Ku bihugu byacu, ku miryango yacu, ku bana bacu, ku babyeyi bacu, ku mpano waduhaye, imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Zihoraho iteka ryose. Urakwiriye Mwami, tuje kukuririmbira indirimbo nshya, tuje kugushyira hejuru ya byose. Ni wowe ukwiriye, ni wowe ukwiriye. Mbega ukuntu uri mwiza, mbega ukuntu uri mwiza. Imbabazi zawe zihoraho. Mbega ukuntu uri mwiza, mbega ukuntu uri mwiza. Imbabazi zawe zihoraho. Mbega ukuntu, mbega ukuntu uri mwiza, mbega ukuntu uri mwiza. Imbabazi zawe zihoraho. Mbega ukuntu Mwami, mbega ukuntu uri mwiza, mbega ukuntu uri mwiza. Imbabazi zawe, imbabazi zawe zihoraho. Mbega ukuntu uri mwiza, mbega ukuntu uri mwiza.
begukunuri mnisa imbaba sisawe zioraho begukunuri mnisa begukunuri mnisa imbaba sisawe Yesu kunuri mwiza mwami.
Yesu kunurimiza, Yesu kunurimiza, Yesu kunurimiza, Mami, Yesu kunurimiza, Yesu. Yahweh,
akunyoboraho sinzajyayo isengesho ryacu mugeri mwiza mugeri mwiza naguhaye umutima akunyoboraho sinzajyayo nahisemo cyacu kiri imbere y'ibindi byose ijwi ryari duhembura ijwi ryari dukiza ijwi ryari duha icyerekezo niryo tuboneramo imbaraga n'ubutsinzi bwa buri munsi imitima yacu ishaka kubana nawe mwami kuko wera niyo mpamvu tuzumvira ijwi ryawe haleluya kuko ntawe twakugereranya nawe imbaraga muri wowe niho tubonera ubutsinzi bwose mu izina ryawe niho dutsindishirizwa kugendana nawe mu byo dukora byose ni wowe uganza uzi imbere ya byose aka kanya bikore aho niho njya nkura aho niho njya nkura
imbaraga mu bikomeye aho niho mbonera ubutsinzi tatu mutima wanjye urifuza kubana nawe ni wowe Mubwire amagambo akunda kumva tuyavuga Doraho niho njyankura Imbaraga mu bikomeye Aho niho mbonera ubutsinzi Datu mutima wanjye Urifuza kubana nawe ni wowe nyene iteka Nzagusanga Nzagusanga mu gisho bwawe maze nihishe mu gicucu cyawe zirukanye Ebe yawe Zagusanga mugisho gawe maze nihishe mugicucu cyawe zirukanye yawe o data Zagusanga mugisho gawe maze nihishe mugicucu cyawe zirukanye Go fitter.
mfite nacyo nzatinya Nibutsa kuru mubyeyi wanjye Kuko ngufite nacyo nzatinya Binyibutsa Binyibutsa kuru mubyeyi wanjye Kuko ngufite Ufite nacyo nzatinya kuko ngufite nacyo nzatinya ngufite mu ruhande rwanjye kuko ngufite nacyo nzatinya ko witwa Imana yanjye birampagije Ngufite nacyo nzatinya Kuko ngufite ndahagijwe Kuko ngufite nacyo nzatinya Kuko ngufite ndamahoro Kuko ngufite nacyo nzatinya Kuko ngufite ndamahoro Sozi iri mbere yanjye ati mwami Mana yampaye ukunesha kuko ngufite n'amahoro naciri inkoni y'ukugaza kwawe Sozi iri mbere yanjye atungani mana yampaye ukunesha ngufite kuko ngufite n'amahoro naciri inkoni y'ukuganza kwawe imisozi Hejuru y'ibibazo hejuru y'ibyo nanyuramo wampaye ukunesha wowe imbaraga zanjye wowe gakiza kange wowe bwenge bwange mwami Mana mwami Mana wampaye ukune wampaye agakiza wamaye byose nkeneye ku buntu wampaye ukunesha wampaye ukunesha mwami Mana nzajya ngushimira ko wampaye ukunesha wowe buturo bw'imitima yanjye Mana uri imbaraga zaba gushaka uri byizigiro byaba ni wowe buturo bw'imitima yacu ni wowe mashimwe y'abacumuwe yabakijijwe tugufite mwami tura kumeye iyo tugendana nawe tura Mana uri imbaraga Mana uri imbaraga zaba
ma ushaka uri byizigiro jaba wize ni wowe buturo ni wowe buturo gimi timayachu ni wowe mashine yaba Niwowe buturo bimiti maya Wowe mashine Niwowe mashine Yaba Tugufite mwami Tugufite mwami Tura komeye Iyo tugendana nawe Tura Imbaraga zawe
Imbere
yawe birashoboka ni Yesu wagize kubumuvandimwe we ni mana imana ishimwe cyane kandi byose byose niwe wabimpaye Imana imana ishimwe cyane none tubiririmba ubyize ni Yesu wagize kubumuvandimwe we Imana imana ishimwe cyane kandi ibyo mfite kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye Se mi fite mu fascia imana imani ci mieta ne u fascia benu io se vi come imana imani ci mieta avaro i mi papà Se mi paisi, ai tu io mi baba non guardese, il manisci cu coiu va ma segne. Jura vera
ayihindura ahinduri yo mi mabaro ngwanezes nukuri imanishi kokoyo bamasenge sho imana imanishi mesha akandiyara Sagaruka vuba imana imani shineta tumitegure tumitegure kukwa sagaruka vuba imana imani shineta kumana mnishuru Teyu mugane imana imani shime chane munganya muto tuzabona umunezero imana imani shime Ravera samurika izuba Yesu kasat kombiki kamaryuji tumitegure kukwazagaruka vuba imana imani shime cha Ushimwe Yesu wewe wahisemo kungira umuvandimwe wawe. Hallelujah. Ushimwe Yesu wewe wemeye kuba imfura. Warakoze kungira umuraganwa nawe. Warakoze kumpindura ubwoko ubwo ntari ubwoko. Warakoze kumpindura umwana wa Data. I can now call the Father. Uyu munsi namuhamagara ngo Abba Data. Niyo mpamvu nzakomeza kukwiringira kubw'ineza yawe nyinshi itarondoreka warakoze kungira umuvandimwe wawe imibabaro yanjye urayizi yose kandi uhindura iyo mibabaro kugira ngo unezeze umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo ahari kurira kwararira umuntu ariko mu gitondo impundu zikavuga turagushima kuko uduhindura ijoro ukarihinduramo igitondo Reka nkubwire wowe uri mu gihe ubona ari ijoro mu gihe ubona bwijimye mu gihe ubona nta nzira hahandi ubona nta mucyo uhari Reka nkubwire ngo nta joro rihoraho nta joro rihoraho nta joro ridacya uko bimeze kose igitondo kiraje ongera ubwire umutima wawe ngo humura humura Hajuro rihoraho igitondo kiraje Zaburi ya 91 yavuga ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose Ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome cy'inkingira Imana yanjye niringira
ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome cy'inkingira Imana yanjye niringira kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugigirimbura azakubundikiza amoya ye kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye umurava we n'ingabo n'icyuma kigukingira ubu n'ubuhanuzi bwawe muri iki gitondo kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugigirimbura azakubundikiza moya ye kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye umurava we n'ingabo n'icyuma kigukingira igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha cyangwa umwambi ugenda ku manywa cyangwa mugiga igendera mu mwijima cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu abantu igihumbi bazagwa iruhande rwawe abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe ariko ntibizakugeraho uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo by'abanyabyaha kuko ari we buhungiro bwanjye Uwiteka wagize isumba byose ubuturo nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe nuko nta kibi kizakugeraho nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose bazakuramira mu maboko yabo udakubita ikirenge ku ibuye uzakandagira intare n'impoma uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye azanyambaza nanjye mwitabe byumve neza uzamwambaza kandi nawe akwitabe azanyambaza nanjye mwitabe nzabana nawe mu makuba no mu byago nzamukiza muhe icyubahiro nzamuhaza uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye nzamuhaza uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye iyi niyo Mana twiringira reka wongere ubwire umutima wawe ngo ramye izina rye kuko ineza n'imbabazi bye bihoraho iteka uba mu bwihisho bw'isumba byose aza guma mu gicucu gihoraho ndabwira Uwiteka uri ubuhungiro n'igihome cy'inkingira zakomeza wiringire kubw'ineza n'imbabazi zawe haleluya ramye izina rye mutima wanjye ririmba mutima wanjye ririmba uyu munsi we ririmba cyane ririmba iby'uwo mwami yeah.
aza kubundi chiza amoya ye kandu zajo hongera mumababa ye umurava uwe ningabo necho machi kuchinjira tukaya magambo kukwari uwe uho njero wageze somba byose ubuturo nuko na chibi chiza kusaho na chiko chize geri hema jawe za komeza wire njire kogineza imbabazi zawe haleluya rangi zina je mutima wanje haleluya haleluya rangi zina je mutima wanje azanyambaza nanje mitawe mumakuba no mubyago nzabana nawe zamuhe cyubahiro zamuhuburame zamwereka agakiza kanje kandi magambo nyasubiremo azanyambaza nanje mitawe Sabana nae, Samu hitu bairo, Samu huburame, Samirika agachi. Aonde você sabe que é do Fabicanha? Zakomeza, Zakomeza, Wiri tire, Kubineza, Nibabasiza, Ue. Kanya birashoboka ko ari umuntu uri kutureba uri guca mu bintu bikomeye ariko indirimbo yiture ikibazo cyose waba urimo yiture uburwayi yiture ubushomeri yiture situation yose yabikugose vuga ngo nzakomeza niringira Imana ntabwo zava mu masezerano yayo bwira umutima urimbe muri aka kanya waba uri mu modoka nonaha waba uri mu rugo waba uri mu cyumba uri gusenga Wacho abiri gukora cyose muri aka kanya turi kumwe ngira umutima uririmbe ramyizina je utima ngira igihugu cyawe kiririmbe ngira abana we baririmbe tegeka ibyo tuze byose biririmbe utima wange ramyizina je utima wange Hallelujah, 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 hallelujah,
Kuririmbira mwami timangira ririmba timawae imazimana mwami ndimo byose mwe mushimira izina rye ryera ni wakugiriye neza timawange ririmba komeza umurimbira we magambo haleluya izina rye timawange riri Aleluya, ram yizina rye, mutima wanjye ririmba. Aleluya, ram yizina rye, mutima wanjye ririmba. Kuri kose, aleluya, ni ukwiriye gushima. This is for you. Oh, hallelujah. Daririmba, daririmba. Mutima wange, mutima wange. Mutima wange himbaza Uwiteka. Abindimo byose ngamushimira izina rye ryera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka wibagirwa ibyiza byose yagukoreye ongera ubwire umutima wawe ongera utegeke umutima wawe guhimbaza Imana ongera utegeke umutima wawe kwiringira Imana yavuze ngo azakubundikisha amoya ye nta cyago kizegera ihema ryawe iyo mana yabashije kurokora Abisirayeli kubera amaraso yari ari ku nkomanizo z'imiryango igihe marayika w'umurimbuzi yazaga kwica imfura zo muri Egiputa kubera amaraso y'umwana w'intama w'Imana ari ku buzima bwawe humura nta cyago kizegera ihema ryawe humura nta cyago kizegera ihema ryawe ama Imana turagushima kubwo kongera kutwiringiza turagushima kubwo kongera kuduha icyizere mu mitima yacu turagushima kubwo kongera kudusubizamo ibyiringiro imitima yacu irakwizeye imitima yacu iguwe neza kubera ko tugufite nk'Imana nubwo hazi biteye ubwoba bite nubwo hazi bimeze gute imitima yacu ihanze amaso wowe gusa tuzatumbira wowe banze ryo kwizera wowe Mana yacu idahemuka idakiranirwa Imana y'ukuri yo kwiringirwa receive all the praise receive all the glory no one else is like you Father nta wundi twakugereranya nawe urihariye uri hejuru ya byose urakomeye reka imitima yose yarihebye yongere iremeshwe kubera kuri Imana yacu kuko tugufite nk'Imana twuzuye amahoro mu mitima tuguwe neza naho ibibazo byaza naho isi yamera nabi naho haza zamugiga n'ibindi n'izindi ndwara nyinshi mwami tuguwe neza ko tuzi ko tugufite turarinzwe igiteye ubwoba cyane ijoro ntabwo kizadutera ubwoba kuko uri Imana y'ubuzima bwacu
urakoze kongera kutwiringiza murage iki gihe kongera kudusubizamo ibyiringiro kongera kudusubizamo ibyishimo n'umunezero wawe urakoze kuri Imana ibihe byose icyubahiro cyose no gukomera bikomeze bibi byawe Amen Amen Imana ibahe umugisha cyane kubwo kudukurikira Imana ibahe umugisha kubwa umwanya mufata imbere y'Imana wo kuyiramya wo kuyituriza wo kumva ijwi ryayo wo kwiririmbira wo kuyimenekera Reka uyu mwanya ntukubere gusa kureba amajwi meza kumva uko abantu baririmba reka nawe ufashwe wongere ubwire umutima wawe ngo ririmbire Imana ongere uyiririmbire nubwo hariho situation A na B na C ariko Imana iri hejuru ya situation iri hejuru niyigenga ibihe irakwiriye kwiramya muri circumstances zose uko mwabibonye kumwe n'umuvandimwe inshuti umuramyi Krizo reka tumuhe umwanya atwibwire neza hanyuma ngira ngo mwumvise indirimbo tumaze kuririmba nyuma ivuga ngo nzakomeza nkwiringire kubwi neza n'imbabazi zawe mutima wanjye ririmba indirimbo Imana yamuhumekeye muri ibi bihe ifuza ko ayitubwiraho gatoya akatubwira the story behind that song kugira ngo twongere dufashwe n'ubutumwa Imana yamuhaye muri iyi ndirimbo Imana yahumugisha Amen even ndagushimiye ndanezerewe mu mutima wanjye kubwo kuba hano muri no session turangije amazina yanjye nitwa Chris Ndasingwa nkaba ndumuramyi nandika indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana nabyo niyo ministry nkora muri church indirimbo tumaze kuririmba yitwa mu bwihisho na no guhumekerwa nagize ndimo ndasoma Zaburi ya 91 nkuko twese dukunda kwisoma ariko akarusho nuko Imana yampaye uburyo nayiririmba n'abagenzi banjye ikabafasha niyo tumaze kuririmba rero mu bwihisho ni Zaburi yerekana ukuntu Imana ariyo kwizerwa ni David wayanditse Dawidi tuzi ukuntu yabaye umwami roho yaciye mu bihe bikomeye yararwanijwe iryo sezerano yari afite yararwanijwe yaciye mu bihe bikomeye cyane muri uko kubicamo yasanze n'ahandi ho kwihisha atari mu Mana niko gutangira yari ati uba mu bwihisho bisuma byose azaguma mu bishishora byose Imana yamurinze ibintu byinshi yabivuzemo indwara za mugiga nayirelatinga n'ibihe turi gucamo muri uyu munsi isi yugarijwe na COVID buri munsi harimo harazi indwara nshya tutazi tutigeze no kumenya harimo haraza ibihe byinshi bichallenginga impamvu z'ibyiringiro byacu ariko Izaburi iravuga ngo nta cyago kizegera ihema ry'umukiranutsi ngo ibyo byose tuzabireba ngo bizarushaho kwaduka pe n'abahanga barimo baravuga ngo twitegure ibindi ariko ngo bizaza ariko nta na kimwe kizegera ihema ryacu mu bwihisho rero ni ijambo rizimije rishatse kuvuga Yesu Yesu niwe bwihisho Yesu niwe turindirwa mu Yesu niwe tuboneramo iri sezerano ry'imbabazi no kugirirwa neza kw'Imana ni invitation nahereza umuntu wese urimo uratureba utarakira Yesu hanze ya Yesu na assurance dufite na insurance dufite dukunda kumva ibinyabiziga bifite ama assurance yo kubagoboka inzu ahantu hose n'ubukangurambaga tugezweho buri munsi ariko mu buryo bw'umwuka Yesu niwe bwihisho niwe assurance dushatse kuvuga ngo ubwijo twabwita nk'umutamenwa ari ahantu comfort fall uba mu mutamenwa cyangwa uba mu bwihisho hantu niho ibyo byose bitazakugeraho birashoboka ko waburimo uratureba utarakira Yesu twakubwira ngo in your time yawe wabikora kubwo kwizera twese nuko twaje ariko kugira ngo ugire assurance yizewe kandi yuzuye hejuru za assurance zidufite zidufasha mu buryo bwo kwivuza mu buryo bwo gushinganisha amazu yacu n'ibyo dutunze hari indi assurance izatuma tubona cyangwa iduhesha ubugingo bw'iteka ryose niturindwe gusa indwara niturindwe gusa ibyago kugirirwa nabi ahubwo ukagenda uzi ko isaha n'isaha Imana yavuga rero Yesu niwe bwihisho ni invitation yahereza umuntu wese kari mu bwihisho murakoze cyane nicyo kintu navuga kuri indirimbo
kandi indirimbo imfasha nanjye ni indirimbo yanjye iramfasha ntabwo nyiririmba hano gusa ni ijambo ry'Imana ni straight mu byanditswe buri gihe Bible iravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva ariko kumva ijambo ry'Imana the more kwizera kwawe kuzakura kubera iki kumva ijambo ry'Imana the more uririmba indirimbo ariko iri mu byanditswe ugukomeza usubiramo amagambo niko kwizera kwawe kugenda kuzamuka maze ukabasha kwakira cyangwa icyo usoma muri ibyo byanditswe kikabasha guhinduka ukuri mu buzima bwawe ariko biva mu kumva ariko wumva ijambo ry'Imana komeza urisubiramo icyo kintu nababwira mukomeze mwikoreshe n'izindi zose mukomeza ariko nawe mwikoreshe njyewe ndakomeje kandi even nawe ndagushimira ya Imana ibaho umugisha mwese ugende wandike kuri YouTube wandikemo mu bwihisho by Krizo urayibona kandi ugubwe neza muri Kristo Yesu icyampa ugasobanukirwa ukamenya ko Kristo ari we nzira n'ukuri n'ubugingo ijambo ry'Imana yavuga ngo nta ujya kwa data atanyuze muri Kristo Yesu ibindi byose wakora nta na kimwe cyabasha kukugeza kuri data Yesu ni we nzira n'ukuri n'ubugingo Imana ibaho umugisha ndabakunda nakagaruka